Ruhurura yenda gutwara umurenge. Si umurenge ukorera ahantu ya hafi ya ruhurura. Buri butaha imvura n'igwe cyane nyinshi bazasanga umurenge uri muri ruhurura. Uzagenda za uri muri ruhurura. Use ko yegereye ruhurura. Zashidukana nawe baduhamagara tubwira ko umurenge wagiye. Tuvugane rero uyu muhanda bawukore. Uturutse ku muhanda mugari wa kaburimbo werekeza ku biro by'umurenge wa Gatsata, ubaye ufite ikinyabiziga kugera kuri ibi biro by'umurenge ngo wasaba serivisi, ni ikibazo cy'ingutu. Ibyo abaturage bavuga ko ngo n'imodoka zigiye gutwara imfungwa zikekwaho ibyaha runaka, ngo baparika ku muhanda mugari wa kaburimbo ngo bamwe mu bafungwa bakanatoroka. Kandi n'imfungwa zimanutse imodoka iparika hano hasi muri ku murenge, hano hasi kuri kaburimbo zikaza kuba bakaba bazimanura ruguru bakazizana na kabari zinjiriramo. Ziranagenda ubite nose ubwo zimbazavuga n'ikigutura kandi umuhanda warapfuye. Ubu n'imodoka yabo yakabaye izamuka ikagera kuri polisi, ariko ntago igerayo. Niba umuhanda hari igihe imodoka biza bigasukamo ibitaka bakawusasamo bakarisanzamo, imvura yagwa ikongera ikarijyana. Icyo kibazo cy'uyu muhanda dufite. Aba baturage ntibatinya kuvuga ko ngo uyu murenge imvura ikomeje kugwa nawe ushobora kuzatwarwa n'umuvu, ngo kubera yuko kudakorwa k'umuhanda ndetse n'umurenge ukaba uturiye ruhurura ari kimwe mu byo babona ko uyu murenge ushobora kuba wubatse mu manegeka. Ufite imodoka ntabwo wawuzamukamo. Imvura iyo yaguye umanuka n'amaguru n'ibyondo bimeze nabi. Niba umuhanda hari igihe imodoka biza bigasukamo ibitaka bakawusasamo bakarisanzamo, imvura yagwa ikongera ikarijyana. Icyo kibazo cy'uyu muhanda dufite. Nk'ubu uzamutse ku murenge ari haruguru wasanga rigori yaracukutse. Ruhurura yenda gutwara umurenge. Si umurenge ukorera ahantu ya hafi ya ruhurura. Buri butaha imvura n'igwe cyane nyinshi bazasanga umurenge uri muri ruhurura. Umurenge nawe uzagenda. Nawe uzagenda za uri muri ruhurura. Use ko yegereye ruhurura. Zashidukana nawe baduhamagara tubwira ko umurenge wagiye. Ibi ntibihakanwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata ngo kuko nabo babibona nk'ikibazo, ngo ariko hari ibyo bamenyesheje umujyi nubwo badafite icyizere cy'uko uyu muhanda ushobora kuzakorwa. Ikibazo cy'umuhanda ugera ku murenge kirahari koko, uko biragaragara ko si uko imodoka itahagera, ariko binafatanya n'ikibazo cya parking ko ari ntoya. Ibyo turo turabikora ubuvugizi ku rwego rw'umujyi kugira ngo tubashe kubakirwa umuhanda umurenge wacu w'umurenge ubereye umujyi wa Kigali, kuko niyo abaturage babaye benshi baza gusaba serivisi za mariage mu gihe cyo gusezeranya, hari igihe parking iba ntoya kandi n'umuhanda kuba ari icyondo ubwacyo mu gihe cy'imvura, mu gihe cy'izuba uba ari umuhanda ugendwa ariko utameze neza. Ibyo rero twabikoreye ubuvugizi ku mujyi, kandi umujyi nawo ukora imihanda cyangwa za ruhurura hakurikijwe ubushobozi ufite. Priority ya buri mwaka ziba zihari. Uyu munsi ntituzi ngo uzakorwa ryari, ariko twebwe ubuvugizi twarabukoze kandi umujyi nawo icyo kibazo urakizi, ndetse badusabye na eta y'inyubako zose zaba iz'utugari zaba iz'umurenge z'imirenge itandukanye y'umujyi wa Kigali kugira ngo hakurikijwe bije uko ibihari babashe kugenda bakemura ibyo bibazo bitandukanye. Hari bamwe mu baturage bavuga ko hari hakusanyijwe amafaranga ndetse hashyirwaho na komite yo gukurikirana ikorwa ry'uyu muhanda, ariko byaje kuza gusa nk'ibigiye biguru intege. Igihe maze aha nta makuru mfite kuri icyo kintu cy'uko abaturage bakusanyije amafaranga. Gusa icyo tuzi ni uko uyu muhanda ukenewe, abaturage barawuvuga, natwe ubwacu turabibona tuhatangira serivisi, rero twawukorewe ubuvugizi, ariko icyo cyo guteranya ubushobozi bw'amafaranga y'abaturage ntabwo tukizi. Iki kibazo cyo kwangirika k'uyu muhanda no kudakorwa bituma bibangamira abajya gusaba serivisi ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ku murenge wa Gatsata ndetse no ku biro by'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata, ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru. Ubuyobozi nabwo ntibuhweme kugaragaza ko ari cyo bugiye gukora, nyamara ntigikorwe, mu gihe bamwe mu baturage banavuga ko hari amafaranga batanze nk'uruhare rwabo kugira ngo umujyi wa Kigali ubunganire ngo uyu muhanda we wabasha gushyirwamo kaburimbo, ngo ariko imyaka ikabishije indi ikirenga nta kirakorwa. Ibyo basaba ko iki kibazo cyakagombye kurebanwa ubushishozi. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.
Ni kuri wa kane nibwo muri kaminuza y'Itabo yabyumuherere mu karere ka Gicumbi hasozwaga amarushanwa kuri ndu umunyarwanda yateguwe na Unity Club. Bamwe mu banyeshuri bahize abandi muri amarushanwa ndetse n'abamwe mu bitabiriye ahaberaga ibi biganiro byo guhemba aba banyeshuri bagize icyo bagarukaho. Yaje bikeneye muri kaminuza kubera ko gahunda ya ndu umunyarwanda abenshi muri twebwe tukajyaga tuyumva ariko tutarabona ibisobanuro bihagije. Ariko nyuma yo kubona amateka yabayeho uko u Rwanda rwagiye rubaho n'ibyagiye biba bibi byatewe n'ubutegetsi bwa mbere bwari buriho, twigishijwe ko cyangwa se twabonye ko ndi umunyarwanda igomba guhabwa agaciro cyane cyane mu mashuri kubera ko ariho umuntu azamurira umwana. Kuko twese twiga ibintu birimo amateka, ariko iyo byaje nka gutya tubasha gusangira ibitekerezo, nubwo waba wiga ibindi bintu bitari amateka ariko ukagira byibuze ishusho y'amateka y'u Rwanda, ukagira ishusho y'uburyo abanyarwanda babanaga n'uburyo babuzuzanyaga, ukagira ishusho y'icyatumye ibyo bintu bicikamo igice cyangwa se bidakomeza, ndetse n'icyo wakora nk'umunyeshuri wa kaminuza nk'urubyiruko. Umukoro ni munini cyane dufite. Cya mbere ni ukwigisha bagenzi bacu ibijyanye na gahunda ya Ndi Umunyarwanda, tukabigisha gahunda z'ubumwe, tukirinda ivangura atari na bagenzi bacu ba kaminuza gusa, ahubwo tukamanuka no mu bandi biga mu mashuri abanza cyangwa yisumbuye. Twe nk'abanyeshuri tugomba kuba icyitegererezo, tukagira indangagaciro, tukaba urugero mbonera ku bandi baturage. Padri Dr. Munana Gilbert umuyobozi w'ikaminuza y'Itabo yabyumva akomeza n'abagaruka kuri aya marushanwa. Urakoze. Uyu munsi ku rwego rwa kaminuza y'Itabo hatangijwe gusoza amarushanwa ku rwego rwa kaminuza kuri Ndi Umunyarwanda, akaba ari amarushanwa Unity Club Intwara Rumuri n'abafatanyabikorwa bayo imaze igihe ikoresha mu mashuri makuru. Yutabo rero ikaba yarabaye ku isonga kuva mu ntangiriro. Tukaba dufitemo abanyeshuri ndetse n'abarezi b'imboni, imboni za Unity Club. Ni ukuvuga n'abantu badufasha kumva neza gahunda ya Ndi Umunyarwanda, biciye mu mahugurwa, biciye mu bihangano, ndetse biciye no mu mpano dufite hano muri kaminuza. Haboneweho kandi gutangizwa club y'ubumwe n'ubudaheranwa. Iyo club nk'uko babitubwiye ni club zaho zizitwa iz'ubumwe n'ubwiyunge, kuva uyu munsi zizajya zitwa club z'ubumwe n'ubudaheranwa. Ni mu rwego rwo gukomeza kwigisha icyo ubunyarwanda butumariye mu mateka yacu, mu bikomere byacu, mu mirimo yacu, indangagaciro, kirazira, ndetse icyo gikorwa kigahuzwa n'icyitorero. Birumvikana mu ishuri iza ndangagaciro zo kwiga ushyize ku mutima igihugu cyawe, ushyize ku mutima sosiyete. Ntabwo wiga wigira, ukiga udakopera, ukiga ushishikaye, ukiga utekereza benshi barenze wowe. Umukozi muri Unity Club ariwe Sylvie Mudidi asobanura igitekerezo cyavuye cyo gutegura aya marushanwa ndetse akagaruka no ku musaruro bayitezeho. Aya marushanwa n'ibiganiro kuri Ndi Umunyarwanda ni icyemezo ngiro cy'ihuriro rya 11 rya Unity Club. Unity Club igira amahuriro, ihuriro riba buri mwaka rigahuza abayobozi bakuru b'igihugu n'abandi batandukanye mu nzego zitandukanye n'urubyiruko, bakaganira ku bibazo bibangamiye ubumwe bw'Abanyarwanda. Muri iryo huriro rero Unity Club yari yatumiyemo urubyiruko rugaragaza ko rugifite ibikomere cyane cyane bikomoka ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma muri iryo huriro rero umwanzuro wavuyemo ni uko hagakorwa ubushakashatsi ku rubyiruko rwagaragaje ihungabana kurusha abandi muri aya mateka yacu, ariko hagatangira n'ibiganiro kuri Ndi Umunyarwanda. Nuko rero byatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2019 dutangiza ibiganiro, haza kuzamo COVID ijemo, ibiganiro bihuza abantu benshi ntibyari bikiba. Hanyuma dutekereza ko haba amarushanwa kugira ngo ama universite ubundi turi mu mashuri makuru na kaminuza, kugira ngo ama universite twagezemo
noneho batangire bashakashake. Twavuze ndi umunyarwanda ariko nabo bashakashake bahange, batangira bandika inyandiko ngufi, bakora amakinamico, bakora indirimbo, bakora imivugo. Tubikorera mu mashuri makuru na kaminuza 8 umwaka ubwo ndavuga umwaka ushize, kubera ko COVID muri iriya myaka ya COVID. Hanyuma ho COVID igabanyije, noneho twumva ko twakongera tugahuza abanyeshuri benshi tugatangira ibiganiro. Niyo mpamvu mu kwezi kwa karindwi twaje hano dufite ibiganiro, dufite urubyiruko rutanga ubuhamya ku bikomere byabo by'amateka ariko bagaragaza no kubitabaheranye. Umusaruro umaze kuva muri ibi biganiro, urubyiruko rwagize inyota yo gushakashaka inyandiko kuri ndi umunyarwanda ku mateka, barandika kandi ubona ko babikunze. Kandi rero turatekereza ko urubyiruko rwo muri kaminuza ni abantu bakomeye, ni abantu bafatwa nk'abantu bafite icyo bazi aho batuye aho baba. Tukumva rero ari abambasaderi bacu, ni abambasaderi ba ndi umunyarwanda aho batuye aho bari. Kandi biragaragara uriya club y'ubumwe n'ubudaheranwa yatangiye izakora ku buryo izaba iri ku ishuri, ariko ifite n'ibikorwa hirya y'ishuri, mashuri matoya, mu mashuri yisumbuye. Twumva rero ari umusaruro ukomeza, turakomeje ntabwo tudushoje. Ni mu gihe y'amarushanwa ubwo yasozwaga bagiye bahemba bamwe mu banyeshuri bagiye bahiga abandi, ndetse banasoza bacinya akadiho mu ndirimbo zo kwimakaza ubumwe. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu majyaruguru y'u Rwanda.